Bavandimwe mujya mukurikirana rwa rubuga njye mbabwira, mumeze mute? Ndaje nje kubabwira inkuru rero. Kurikirana inkuru nzanye ku rubuga Izere Yesu. Wateze amatwi se? Ugiye kumva inkuru nzanye kuri uru rubuga. Kuri abavandimwe, hari umugabo uherutse gutangaza ngo abyaye kane aribwo araye kuri matera. Uribaza uti: "Se iyo myaka yose n'uwo mufasha yari afite, nibwo yarara kuri matera?" Abantu benshi rero muri iyi minsi basigaye bakwiza ikinyoma kigasakara muri rubanda. Ntabwo bikwiriye. Uriya mugabo ni umuvugabutumwa, uriya mugabo yarasengaga, ariko twatangaje n'ukuntu yavuze ngo nibwo yarara kuri matera amaze kubyara kane. Uribaza uti: "Se ibyo byaba ari byo cyangwa se ni ukubeshya?" Abantu benshi basigaye bashaka ama views mu buryo butandukanye. Ntabwo ari byo, ntabwo bikwiriye kuba yaravuze ngo amaze iriya myaka yose aribwo araye kuri matera, kandi tujya tubona hari abantu leta yahaye matera, tujya tubona hari abavandimwe benshi bagiye baha matera mu biza, bahaye abantu matera ahantu henshi, bajya bafasha abantu bakabaha matera. Ariko ukibaza ngo umuvandimwe nk'uriya mu kubyara kane kwe nibwo yarara kuri matera. Abantu benshi bibajije impamvu. Hari channel imwe yabitambukijeho arabivuga. Ese uribaza uti: "Iriya matera kuva yabyara kane nibwo yayiraraho?" Abantu benshi bagiye batekereza, bakibaza, bakabavuga bati: "Se nibwo yarara kuri matera?" Ntabwo natwe twabyemeye nk'abakurikirana urubuga Izere Yesu. Nababwiye ko nzajya ngenda nzana ibiganiro bigiye bitandukanye, ibiganiro birimo inkuru za Yesu, ibiganiro birimo gusenga. Ubu nzanye ikiganiro ku mugabo ubyaye kane akaba aribwo ari kwiga kurara kuri matera. Yaba yarabivugiye ku mbuga, yaba yarabibwiye abantu, twaratunguwe. Kuri abavandimwe, njya mbabwira ngo ujya ubona umuntu agenda, ukabona umuntu yirirwa kuri iyi si ariko utazi ukuntu abayeho. Bishobora no gushoboka ko ashobora kuba aribwo yaba yaraye kuri matera mu mbyaro enye afite. Rero nijye njya mbabwira ngo mujye mufasha abantu, ni ukuri mubafashe, ni ukuri mubagwanagwaneho. Buriya abavandimwe, abantu benshi bagenda bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Ubu tugiye kubabwira no ku kiganiro cy'umugabo wavuze ukuntu kunywa inzoga atari icyaha, ariko ubu ziri kubabuza n'ubugingo. Hari agace duherutse kumva naho abantu baherutse ngo kunywa inzoga barangije bava mu mubiri. Uribaza uti: "Se izo ni inzoga bari kunywa cyangwa se zaba ari ibindi?" Birakwiye ko musenga. Iki ni igihe cyo gusenga, iki ni igihe cyo guhamagara Imana kugira ngo Imana ijye iturinda mu byorezo, mu nzara, mu buzima bugiye butandukanye bwacu bwa buri munsi. Ese uribaza uriya muntu wanyweye ziriya nzoga urenze umwe, bagiye barenze umwe, bagera muri babiri, bagera muri batatu, baranyweye iyo nzoga ngo irabica? Ntabwo bikwiriye ko umuntu yakagombye kunywa ibintu ngo bimwice. Bavandimwe, igihe kirageze ngo musenge, igihe kirageze ngo musenge cyane. Ntabwo kunywa inzoga ari icyaha, ahubwo ibyo iguteza nibyo cyaha. Ubu twarangije kubona ko iri no kubabuza ubugingo. Hari abo yahitanye, hari abo inzoga yishe. Bavandimwe, ni ugusenga. Yego, turabakunda. Ese uribaza ati nk'uriya muntu waba waravuze ngo mu kubaho kwe nibwo yarara kuri matera, mu kubaho kwe nibwo yaba kuri matera, ese byaba ari byo cyangwa ni views bari bari gushaka? Abantu benshi bakomeje gutera commentaire kuri uriya mugabo waba waravuze ngo amaze imyaka, ndavuga abyaye kane, akaba aribwo araye kuri matera. Baratunguwe. Yego, n'ibindi bazabivuga. Bavandimwe mujya mudukurikirana kuri uru rubuga Izere Yesu, twari tuzanyeho ingingo nyamukuru, ndavuga ebyiri. Birakwiye ko musenga. Abisirayeli barasenze, baragenda, baragenda bagera i Kanani, kuko Imana yarabasezeranije igihugu cy'isezerano, barakibona. None se nk'uriya mugabo wavuze ko aribwo yabaraye kuri matera, tubihamye nk'ukuri? Uzandike muri comment, uzavuga ati: "Se birashoboka cyangwa ntibishoboke?" Cyangwa ntibishoboka. Umuntu ajya agenda muri iyi si, tukabona agendagenda, ariko ntabwo uba uzi uko abayeho. Buriya reka mbabwire bavandimwe, nabwiye abantu ko agakiza kaba mu mutima. Ese nk'uriya muntu niba yarabeshye, akaba mu kubyara kwe kane akaba ari bwabyaye aryamye kuri matera, yari umuvugabutumwa, ubwo ntiyabeshye? Ese bavandimwe, birakwiye ko dusenga. Yambwira abantu ngo nimusenge cyane, muhamagare Imana mu kubaho kwanyu. Nimusenge cyane, mutakambira Imana mu kubaho kwanyu, cyane ko n'abari kunywa inzoga ziri kubakukana, ntabwo biriya bintu bakagombye kubinywa ngo bibatware ubuzima. Nimugire ubwenge, mwambare imbaraga, musenge cyane. Imana yacu twizeye izaturinda gutakaza ubuzima twishwe n'inzoga. Yego, turabakunda. Mumeze mute? Mumeze neza? Birakwiye ko musenga cyane, mugahamagara Imana. Waba uhagurutse ugiye nko ku isoko, waba uhagurutse ugiye nko gusura famille, waba uhagurutse ugiye ugasenga, waba ugiye no kurya ikintu ukagisengera, waba ugiye no kunywa akantu ukagasengera, kugira ngo ubugingo bwawe butazabura. Yego, reka abavandimwe mbabwire akantu kamwe, ubundi nsoza ikiganiro. Umuntu yari arimo agendagenda muri iyi si, aragenda, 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 arazamuka, arazamuka, ariko ageze ku musozi abona abantu bo kumuruhurira. Murabona ko nje gukorera ikiganiro ahantu heza cyane. Reka cameraman wanjye abereke ukuntu ari ahantu heza. Yego, ni nk'uwo musozi mbabwira. Yego, nzajya ngenda mbazanira ibiganiro bigiye bitandukanye, ibirimo inkuru za Yesu, ibirimo gusenga. Yego, turi ku musozi uraduhetse, turi ku musozi uraduhetse. Imana yacu yose mpumye irareba, Imana yacu yose mpumye irareba. Nangiye mvuga ngo Imana yacu si impumyi, irareba, iraduhetse ku mugongo, izaturinda ibyorezo, izaturinda inzara, izaturinda ibigoye, abari kumwe ibibahitana. Nimugarukiraho musenge cyane. Erega no kwinywera agakoma byagufasha, no kwinywera agapende byagufasha, no kwinywera agafanta byagufasha, no kwinywera agatobe byagufasha, ariko utanyweye ibintu byo kukubuza ubugingo. Twari tuvuze ku mugabo ubyaye kane, akaba amaze kubyara abana bane, akaba aribwo araye kuri matera. Yego, ibyo bishobora kubaho cyangwa ntibibeho. Turongera tuvuga ngo ku bantu bari kunywa ibintu by'ibiyobyabwenge bikabahitana, bikababuza ubugingo. Bavandimwe, kunywa ibiyobyabwenge ntibyemewe, kunywa ibiyobyabwenge ni amakosa, kunywa ibiyobyabwenge ntimukabinywe, biratubuza ubugingo. Yego, turashoje. Imana yacu iraduhetse, iradukunda, ntacyo tuzabura tuyizeye. Nimugire amahoro ya Kirisito, turabakunda.